Muraho neza. Muraho nshuti zacu twabanye kuva 2019 tukaba tugeze 2021. Tubashimira inkunga yanyu, tubashimira ukuntu twabanye ibihe byinshi byiza n'ibibi twaciyemo ntimwadutereranye. Aha turi kuri tere ya filime Nyirankotsa, turi kubategurira season finale 12. By'umwihariko nka Nyirankotsa ndashimira abakunzi banjye, nshimira ibitekerezo byanyu mwaduhaye benshi bitewe n'amarangamutima y'umuntu, kenshi bitewe n'uko umuntu yagiye afata filime twakinnye, twagiye twakira ibitekerezo byanyu, cyane cyane abantu mwabonye Nyirankotsa ari umugore udashoboka, ndabasaba imbabazi. Uriya rwose mwabonaga yari Nyirankotsa, ntago yari Leonce. Kandi impamvu uriya mukino nawe ukinnye kuriya, ntago ari uko nteye, ntago ari uko imico yanjye imeze kuriya, ntago ari uko ndi umugore wananiranye, nicanga ngira ngo nse n'uwisegura cyangwa nisobanura ku mico mibi itandukanye mwagiye mumbonaho. Uyu mwanditsi w'iyi filime ya Nyirankotsa ajya kuyandika, ndakeka hari inyigisho yashakaga gutanga azincishamo na bagenzi banjye. Umwanditsi ajya kwandika iyi filime, buriya hari benshi yashakaga kwigisha, aradutoranya nk'abakinnyi ba Nyirankotsa twese, buri muntu ndakeka yaragiye amuharoreye, si ukwishyira hejuru, si ukugira gute, ndakeka twese twaragerageje role bagiye baduha. Rero ku rwanjye ruhande hari benshi barantutse, mwarantutse wi mbega ibitutsi, Nyirankotsa uri iki, Nyirankotsa uri iki. Ni ukuri ntabwo byigeze bimbabaza. Bitewe nanjye hari amarore najyaga nkina, nk'iyi filime ya Nyirankotsa itangira ndumva yaratangiye mu kwezi kwa 10 2019, aho nafashe beti mushyira ku mureko munywesha amazi. Mu by'ukuri beti ni inshuti yanjye. Abantu benshi mwashyizeho komenti nyinshi, ziriya komenti narazisomaga, muvuga mbega umugore w'umugome, mbega iki, biragiye byanyongereraga imbaraga zo gukora. Ariko nanone bitanyongerera ubugome, ahubwo binyongerera imbaraga zo gukomeza kwigisha ba bantu bameze nka Nyirankotsa. Hari n'abandi bantu bambwira Nyirankotsa ndagukunda, kuraje, ni ukuri namwe mwarakoze, byatumye ntacika intege ngo numve ko ndi ikivume mu bintu nkora, numve ko abantu bose ntawe nshyigikiye. Nakunze ukuntu mwanshyigikiye, mukajya mumbwira kuraje kora, mukaduha ibitekerezo, ibyo nabyo ndabibashimiye. Haba uwanshimye, haba uwanenze, hari aho mwanengaga, nanjye ngasimbuka nkegera umwanditsi nti se bano bantu ko bari kuvuga gutya tubigenze dute, akambwira ati ahubwo ibyo nibyo nshaka. Rero mwarakoze ku bitekerezo byanyu, kutuba hafi. Twaje kugira ikibazo nshaka gusegura no kubiseguraho. Filime ya Nyirankotsa tuyitangira yagiye ijya ku macano hirya hino, cyari ikibazo cyihariye, mbakundira ko mutigeze mudutenguha cyangwa muduterane ngo muvuge ngo ivuye kuri cano twari tumenyereye turayiretse. Na n'ubu ngubu ikaba iri ku Rwagasabo iyi filime, mukaba muyikurikirana. Rero turi gutegura finali, ubu ndi kuri tere, turi muri finali ya Nyirankotsa. Ariko Nyirankotsa ni nziza pe, singiye kubabwira ngo tugiye kuyirangiza gute, mutegereze murebe iherezo rya Nyirankotsa, niba agiye gukizwa, niba agiye gupfa, niba agiye simbisiko bigiye kugenda kuri Nyirankotsa n'urubyaro rwe. Muramuzi Nyirankotsa n'urubyaro rwe, n'abagabo be, n'abasaza be, n'abaramukazi be, bose n'uruga nabonyemo na mukeba, n'urugamba n'udushya turi muri iyi filime. Rero kuba tugiye kuyisoreza ahangaha si uko wenda ibihangano bidushizemo cyangwa twabuze icyo dukina, oya, ahubwo mwebwe ese koko murabona Nyirankotsa ari kuriye gusozwa? Ibitekerezo byanyu turabikeneye. Mushaka ko iyi filime twazayikomeza mwazabitubwira. N'ubundi nta handi ni ku Rwagasabo, hari filime nyinshi zicaho kandi zose nziza murazizi, sinakwirirwa nzivuga, mba mukurikirana ndebe ukuntu muzikurikira. Rero hari ijambo ntajya nsoza ntababwiye, nkunda uko munkunda, nanjye ndabakunda. Benshi njya mbona muri komenti mushaka nimero yanjye, hano ntago nayibabwira, ariko hari nimero iri hariya ku Rwagasabo. Iriya nimero uyihamagaye ukamubwira uti ndashaka nimero ya Nyirankotsa, ndabizi neza bazayiguha. Hari n'abo njya mbona bafata nimero zabo pe mukandikaho ngo mbahamagare, hari biba bigoye. Ariko nabwo nabonye umwanya wo gusoma komenti, naguhamagara ntacyo bitwaye, ariko icyiza
wahereza nimero wafatira nimero iho hari ya hasi urayibona rangiza ukayihamagara ukavuga uti ndashaka umukinnyi uyu n'uyu ntubwo yabatari Nyirankotsa n'undi wese bamuguha ariko cyane cyane ari akazi cyangwa cyapana bya bindi nyine guhamagara ngo urabona nyamona tuba turi abantu bakuru rero murakoze ndabakunda hari filme yitwa Yamabukwe simbukira kunyombya TV sinema urebe Nyirankotsa si umukinnyi gusa Nyirankotsa ni umwanditsi ni umudirector nyarukira kunyombya TV urebe filme iriho yitwa Mabukwe nayo uyishyigikire uri ku Rwagasabo uri kunyombya TV twese dusengera umugozi umwe murakoze cyane ndabakunda Iyo sene rero ni sene nakinnye numva ndayikunze ariko iranambabaza ni sene ku buryo niyo nkoze ikiganiro bakanayimbaza nsubira muri ya modu ni sene sinibuka umubare mu mbabarire na season ariko ni sene ahantu mba ndi guhanura Vanessa biratuma nsubira mu kiganiro nari ngishoje hari ababyeyi bagira imyitwarire mibi abana bakabigenderamo Iyo sene rero ni sene nicaranye na Vanessa ndi kumuhanura mubwira ngo ntazakurikiza imico yanjye na Nyirankotsa regarabizi ko agira imico mibi na Nyirankotsa arabizi ko gushaka abagabo benshi atari byiza ariko Vanessa nani ndimo mwereka ko icyabinteye ari ukugira ngo babashe kubaho iyo sene nyikina twariza amarira menshi n'umwana wanjye byarenze filme numva binkoza ahantu kandi ubwo buzima si uko ndimo ariko numva n'ubu nyisubiyemo kuyikina kuko nzi ko hari ababyeyi babayeho muri ubwo buzima byanga bikunda umubyeyi ashobora kujya gukora ikintu kitari cyiza ashobora kujya kwemera gukora umurimo umuvunnye kugira ngo umwana we abeho iyo sene rero ndumva ariyo Niyihe niyo gusoma Sam Sene kenshi gusomana mu buriri nizo Okay kuba umwanditsi impamvu n'umwanditsi w'ifilime ahisemo kuyirangiza sinzi impamvu ariko Nyirankotsa ngewe nyirangiza Nyirankotsa urugero adakishishwe ngo akizwe avuga ati nahuye n'imbaraga z'Imana kuko Nyirankotsa no munyama ariko ntago ari rewonse uyu nguyu Nyirankotsa ugiye kuba Nyirankotsa mu kanya imbere ya kamera adahuye n'imbaraga z'Imana ngo akizwe Nyirankotsa namusabira igifungo cy'ibyaha bye ku ruhande rwanjye nk'umwanditsi w'ifilime rero ndamuzi ni umuhanga yandika amafilime menshi meza anakunzwe basa zambabarira nyandikire nka filime ndi mama pasteur oh icyo kibazo kiragoye kubera ko filime Nyirankotsa si ukwikina n'abandi bakinnyi b'andi mafilime ni abahanga ariko umbajije abanyirankotsa nyirizina abakinnyi bo mu Nyirankotsa bose nabahanga pe sambajije nk'abatatu kubiri bungorera si kuko reka basi mvuge nka okay nagize twagize amahirwe betara rongorwa aji burayi ariko Betty yo twahuriraga imbere ya kamera gatangira ati shanga ni Betty tuzi ko nko mu director duhamagaye ati Nyirankotsa se nini na Betty ewa twahitaga tuvuga tuti shanga turahuye twavugaga ko tugiye kuhatwika tafukandera okay ambabarire
sukunenga imikinire ye nuko ari mushyashya ni mushyashya kandi nta okay hari umuntu muhuru kabona ni mushyashya mu mikinire ariko wamubwira uti tubikore gutya ukabona arabyumvise akavuga ati tubikore nta kibazo umuntu wangoye ntago navuga ngo numvaga tutakina oya twagombaga gukina kuko byari ngombwa ko dukina kuko habaga hari sene ngomba guhurana we tukazikina mukeba wanjye umbihiye eh ni hatari Nacyo Oh umubano wa timu Nyirankotsa Nzabakumbura Dizera n'umwanditsi w'iyi filime Timu Nyirankotsa ni timu nziza nyina ahantu henshi ariko timu nigeze mbona ahandi turakundana gusa ndakeka bitarangiriye hano Okay. Nari nabasabye ko batazabyerekana ariko simbizeye. Mumbabarire. Namaranga mutima naringize ati mu Nyirankotsa harimo abana nabyara. Harimo bakuru banje. Barumuna banje. Hari ababyeyi twagiye duhura tukarwana atari uko twangana. Buri nyuma ya kamera twarishimaga. Sophie ni nshuti yanjye cyane twarwanye kenshi mama rava ni nshuti yanjye cyane tukana kenshi biriya yari filme timu Nyirankotsa ni timu dushobora guhurira kuri tere babwire n'irindi banga kuri timu Nyirankotsa turi abantu duhurira kuri tere ntagira umuntu buri kintu n'ikina kimwe n'abantu tugira umuco ikindi turasenga rero timu Nyirankotsa nzayikumbura cyane nsaba umwanditsi wayo ko nakora n'indi filime ajya agerageza timu Nyirankotsa yongera ihure murakoze